andaba suje nchuti zanjye mporikire nese naturalmente sin nongeye kubaha ikaze mbashimira n'uburyo ubwitange bwanyu muri ibiganiro byacu ndetse n'abakiriya tubona mbashimira ko mubasha gusharinga ibiganiro byacu uyu munsi rero ku badamu nabateguriye umuti kandi umuti mwiza uvura ibibyimba byo muri nyababyeyi cyangwa miyome cyangwa ibibyimba by'inkondo y'umuntu uwo muti rero ndashaka kubereka nyuma y'iki kiganiro nirangiza umuti ndawubereka mbereke ko imiti ihari kandi tugomba kugira ubuzima buzira umuze tukabaho mu mahoro nta ndwara ituranga miyome rero ni iki cyangwa se ibibyimba byo muri nyababyeyi ni ibibyimba bishobora kuba kanseri cyangwa bikaba ibibyimba bisanzwe ikibyimba cy'inkondo y'umura gishobora gutuma ujya kwihagarika ukababara cyangwa wakora imibonano mpuzabitsina ukababara icyo kibyimba cyo muri nyababyeyi rero ni indwara hano tuvura kuri Inda Polyclinic nabo basezeranyije ko nyuma y'iki kiganiro ndabereka uwo muti ubivura abadamu rero mwigire hino mukurikirane iki kiganiro kuko cyane cyane ni twebwe biri kureba nitwe dufatwa n'iyo ndwara ibyo bibyimba rero iyo ubirwaye ubibona gute ibyo bibyimba iyo umudamu abirwaye ni muganga wenyine gusa ubibona iyo amukoreye ikizamini akaca muri ekogarafi ekogarafi niyo ibona ko ufite ibibyimba byo muri nyababyeyi cyangwa ibibyimba by'inkondo y'umura ushaka kubaza uti se ntabwirwa n'iki ko ndwaye ibibyimba byo muri nyababyeyi ibimenyetso ugira ni byo ngiye kubabwira ikimenyetso cya mbere ugira iyo urwaye ibibyimba byo muri nyababyeyi kunyara ukababara iyo ugiye kwihagarika ukababara ushobora kuba urwaye ibyo bibyimba niyo mpamvu wahita wihutira kujya ku kigo nderabuzima bakakurebera ko nta bibyimba ufite ikindi gukora imibonano mpuzabitsina ukababara icyo gihe ushobora nabwo kuba ufite ibyo bibyimba ariko utabizi ihutire kugana muganga akurebere ikindi kubabara no kugira ibinya mu nda yo hasi ukumva mu nda yo hasi uri kubabara ukumva wabaye ikinya ukumva icyo gihe nabwo ushobora kuba urwaye iyo ndwara ushobora kuba urwaye ibibyimba byo muri nyababyeyi ikindi kubyimba inda yo hasi nabyo bishobora kuba ari kimwe mu bimenyetso by'uko urwaye ibibyimba byo muri nyababyeyi ihutire kugana muganga niba ubona inda yo hasi ibyimbye ikindi anemi iherekejwe n'umunaniro no kubura imbaraga icyo gihe nabwo ushobora gukeka uti wenda ushobora kuba ndwaye ibyo bibyimba cyangwa ndwaye ibibyimba byo muri nyababyeyi cyangwa ibibyimba by'inkondo y'umura nabwo yihutire kujya kwa muganga bakurebere ko icyo kibazo gifite ikindi kuzana ibintu bidasanzwe mu gitsina wenda nk'umudamu wambaye suve yawe ugiye kureba ubona yanduye ubona ukareba ukabona mu gitsina cyawe hari kuvamo ibintu bidasanzwe ubona icyo gihe nabwo ushobora kuba ufite ikibazo ariko utazi ko ugifite ihutire kugana muganga rero akurebere niba icyo kibazo kuko ugifite ariko nkwibutsa ko hano kuri Inda Polyclinic niba uvuye kwa muganga ugasanga wanduye iyo ndwara mu by'ukuri iyo ndwara turayivura n'umuti ndawubereka ikiganiro nikirangira ushobora kwibaza ati tubonye ibimenyetso bitera ushobora kubona ukakeka ko wanduye ibyo bibyimba byo muri nyababyeyi ugakeka ko urwaye ibyo bibyimba ushobora niba wumva ibyo bimenyetso wihutire kugana kwa muganga bakurebere niba ufite ibyo bibyimba okay muranyihanganira indwara y'ibibyimba byo muri nyababyeyi ntabwo yandura ahubwo icyo navugaga ni uko wagana kwa muganga bakakurebera niba ufite ubwo burwayi ushobora kubaza uti tubonye ibimenyetso tubonye uko bayibona kwa muganga tubonye uko iba iteye ushobora kubaza uti iyo ndwara iterwa n'iki ese wenda hari ibintu runaka bitera iyo ndwara ibyo nabyo tugiye kubireba muri aka kanya ikibitera rero icya mbere ni ukuba umugabo afite igitsina kirekire iyo umugabo afite igitsina kinini cyangwa kirekire
akaba yakora imibonano mpuzabitsina n'umudamu igitsina cye kubera muri bwa buryo bwo kuba kirekire gishobora kugenda kigakomeretsa kuri nyababyeyi cyangwa ku nkondo y'umura akavamo bya bibyimba nababwiraga. Ikindi imisemburo myinshi nayo ishobora gutera ibyimba by'imyenda y'ababyeyi. Ikindi kubona imihango mbere y'imyaka 12 iyo nayo ni risque yo kuba warwara ibyo bibyimba. Ikindi imihango myinshi cyane kandi iryana iyo nayo ishobora ni kimwe mu bitera iyo ndwara yo kurwara ibibyimba byo muri nyababyeyi. Ikindi kuzana amaraso menshi mu gitsina mu gihe kitari cy'imihango icyo gihe nabwo ni kimwe mu cyakwereka ko urwaye iyo ndwara. Ikindi kumva uremerewe mu nda yo hasi. Ikindi kuvamo kw'inda utwitira hanze y'umura kubyara umwana utujuje igihe cyangwa utagejeje igihe risque yo kurwara kanseri ibyo nabyo ni biri mu bitera bya bibyimba byo muri nyababyeyi. Hari akandi nanibagiwe ibi bibyimba byo muri nyababyeyi bishobora kuza ari hereditaire cyangwa ari akarondasano wenda nk'umwe mu muryango yarabirwaye icyo gihe hashobora kuvamo abandi bakabirwara bitewe n'uko ari akarondasano kagiye gakurikirana ya maraso mu muryango gakurikirana rwa ruhererekane rw'uburumbuke rwo kubyara mu muryango ugasanga harimo bamwe banduye kubera ko na harimo uwari uyirwaye. Ushaka kubaza uti tubonye ikibitera tubona uko iba iteye n'uko igaragara kwa muganga noneho ingaruka ni iyihe? Kubaza uti ingaruka yo kuba umuntu arwaye ibyimba byo muri nyababyeyi ni iyihe? Ari nayo ishobora kugukangurira kujya kwisuzumisha ngo urebe koko niba iyo ndwara uyifite, wasanga uyifite ukagana hano kuri Hinde Polyclinic baguha umuti wo gukoresha kandi bigakira. Icya mbere ni ukutabyara, iyo ni ingaruka ya mbere yo kuba urwaye ibibyimba byo muri nyababyeyi. Icya kabiri ni ugufunga inzira y'inkari. Urumva niba urwaye ibibyimba byo muri nyababyeyi inkari ntaho yabona inyura, icyo gihe haragenda hakifunga ukaba utabona uko ujya kwihagarika. Ikindi ni ukumurika mu gitsina, kumurika indwara yo kumurika. Ndumva na munyarwanda kazi utayizi, ukamurika mu gitsina ukaba urwaye iyo ndwara kubera ko urwaye ibibyimba byo muri nyababyeyi. Ubwo rero icyo gihe nubona wamuritse mu gitsina ukabona kwihagarika buri kanya ukabona inzira y'inkari ntabwo biri kugenda neza ukabona nturi kubyara, ihutire nyamuneka kwa muganga bajye kugusuzuma bagucishe muri echo barebe niba nta kibazo ufite mu nkondo y'umura, hanyuma umenye uko ubuzima bwawe ugomba kubukurikirana kugira ngo niba ufite n'iyo ndwara ibashe ivurwe ikire. Ubwo rero nta handi ni hano kuri Hinde Polyclinic na Nature Medicine. Tubafitiye imiti myinshi, mujye mukurikirana ibiganiro byacu kuko ubuzima burya iyo ufite ubuzima n'ibindi biraza, amafaranga araza, ibintu bikaboneka, pfa kuhumeka uhagaze nta burwayi ufite. Icyo gihe umubiri ugenda neza n'ibyo ukora bikagenda kubera ko ntaho ububabara ntaho ubutegwa, byose Imana ibigufashamo iyo ufite ubuzima buzima. Ubwo rero nari nabararitse tugitangiye ikiganiro mbabwira ko ndi bubereke umuti uvura ibibyimba byo muri nyababyeyi, nibyo koko nabibemereye ndagira ngo mubereke uwo muti. Hano murabona ko ari umuti uvura, hano handitseho umuti uvura mu rwungano rw'inkari, hano hakaba hariho indwara uyu muti uvura, murawubona neza hano. Uyu muti rero niwo nababwiraga ko uvura ibibyimba byo muri nyababyeyi cyangwa ibibyimba by'inkondo y'umura. Rero wowe ushobora kuba ubirwaye wabuze aho wivuza, gana hano kuri Hinde Polyclinic
tugufitiye umuti kandi ubivura byihuse kandi ukabivura neza ku buryo mu gihe gitoya uraba wakize kitarenze iminsi ibiri. Iminsi ibiri rero waba wakize iyo ukoresheje uyu muti wo kuri Hidden Power Clinic Natural Medicine. Mahoro y'Imana rero abane namwe. Murabona ko hano kuri iyi channel yacu tugira ibiganiro byinshi byiza. Mujye muyikurikirana, muduhe like, mukore share, mwandike comment, muduhe subscribe kugira ngo buri kiganiro kigiyeho mujye mukibona. Imana ibarinde.